umuryango wacu wa seneride ubwiyunge ferene twemera ko habaho urubuga ku banyarwanda bose rwo kwishyura ukizana mu bikorwa no mu bitekerezo tuzashyigikira byimazeyo urugamba rw'ibitekerezo rugamije kubaka ineza y'u rwanda n'umunyarwanda nawe uryamiwe cyangwa ngo aniganwe n'ijambo cyangwa ngo akumirwe aho ubishaka babishaka bose bazavugira umuti ukwiriye kandi uko babibona batugeza ku neza u rwanda n'abanyarwanda bifuza kandi itubereye cyangwa se ibabereye bose aho buri wese azerekana uko azabigenza uko azakora kugira ngo abashe kugera ku nyungu rusange z'umwana w'umunyarwanda aho abarizwa hose noneho abanyarwanda bagatumara impaka bihitiramo uwo bashaka hakurikijwe umuti bavuguse hakurikijwe ibitekerezo batanze ntawo ntawo ntagahato ntawo bakubise ntawo bagombye gusunika oya umunyarwanda akishyira akizana mu bikorwa bye no mu bitekerezo bye kandi mboneyeho kwibutsa ko nta muntu nta bwoko nta muryango waremewe ubereyeho kwicwa kurenganwa gusuzugurwa gutukwa gutyo umunyarwanda ntakwiriye kuzira undi nta munyarwanda ukwiye kwicwa n'undi munyarwanda nta munyarwanda ukwiye kubuzwa amahoro n'undi munyarwanda nta munyarwanda ukwiye guhigwa n'undi munyarwanda nta munyarwanda ukwiye kubuzwa uburenganzira bwe n'undi munyarwanda ndibutsa yuko ikiremwa muntu ni ikiremwa sikre izo ndanga w'inyamaswa zimicwe n'agatsiko ka efuperi kagame mu rwatubyaye no mu karere dutuyemo zigomba kurangirana n'ako gatsiko agashya noneho mu migabo n'imigambi ya paul kagame atuzaniye harimo mpangara nguhangare no kwigisha urubyiruko gutukana ikinyabupfura gike aho yumvikanye ku mugaragaro anenga atuka abamubanjirije aho yabishe ibicucu byagaragaye ko iyo uri mu kibuga wenyine ugeraho ukibagirwa n'aho ugomba kwerekeza umukino kuko ugeraho ugatera n'aho utagombaga gutera ibyo nakwita kurengera gutana kwibagirwa impamvu uri mu kibuga gusa hasigaye amasaha make abikinaguraga mu kibuga bonyine bikinisha dore ko ukina iyo uhanganye n'undi mugakina umukino w'abahanga iyo uhanganye n'indi nararibonye. aho mucengana kakava maze ya cyane ikakugarika maze ikakubiza ibyuya ukagwa agacuho ukayamanika paul kagame ibyo yari abibuze mu kibuga amazemo hafi ukwezi yigaraguramo wenyine ariko ikigaragara ni uko paul kagame yahagijwe no kwicenga wenyine agezeho agwa agwagacu yibagirwa impamvu ari mu kibuga aho yagombaga kwitaka kwitaka ndetse no kwivuga ibigwi no kwerekana intumbero ye mu myaka itanu iza gusa yaje kumvikana yigisha urubyiruko gutukana gusuzugura abandi naho kuvuga imigabo n'imigambi byaramwihishe uretse ko ntabwo nanamurenganya ntabwo wagwanira abo wicuza ko uri umwe muri bo abamwitemera niyo mpamvu intumbero ya efuperi kagame niyo kuyoboza akarere no ku kajagajaga kwica abanyarwanda aho babarizwa hose kubabuza hepfo na ruguru babatesha umutwe babakinesha kunyunyuza abari mu gihugu kwicisha ubushomeri urubyiruko no kubaheza mu butamenya aho wica ireme ry'uburezi aho ubabuza uburere uboreza ababyeyi babo mu magereza abandi ukabangaza ari nako bamarira ku rugamba rw'intambara ubashoramo mu mugambi wo gusahura akarere aho wigira umujandarume w'amoko urwitwazo urwitwazo wo kugera ku nyungu zawe bwite n'agatsiko mukorana ba nyiri kugoka bakaborerwa bakabora hepfo na ruguru bagakama ay'imfise igihe kirageze ngo abanyarwanda twese tubwire agatsiko efuperi kagame oya aho mutujyana habi kandi dukomeje dutyo twazasibangana birakwiye ko duhaguruka nk'umuntu umwe tukamagana ubuyobozi bubeshya butukana buhonyora amategeko uburenganzira bw'ikiremwamuntu bubuza abaturanyi amahoro umudendezo bwica buvangura abanyarwanda abanyarwandakazi banyarwanda inshuti bakunze ba rtv ubwiyunge turabashoboje turi ku cyumweru tariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa karindwi ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane turi muri sitidiyo za rtv ubwiyunge radiyo televiziyo y'umuryango wa seneride ubwiyunge ferene ni umwanya w'amakuru y'akarere k'ibiyaga bigari aho tugana ku rugamba muri kongo tukareba uko bihagaze tukagana mu rwanda tukabona uko bimeze na politiki y'igitugu yica itonesha ivangura tukagana mu burundi tugasura abaturanyi beza tutibagiwe no kubagezaho amakuru yo hirya no hino yaranze ibihugu biri hanze y'ibyo tumaze kuvuga hejuru amakuru yacu amakuru ni amakuru mutegurwa kandi mukayagezwaho n'umuvandimwe w'umukunzi wanyu w'urukundo yohana amakuru yacu ari ibanda ku z'ingingo zikurikira abanyarwanda kuri iki cyumweru barahamagarirwa kujya ku kuzuza umuhango wo gutora naho amatora yarangiye kera dore ko uwiyemeka bwana paul kagame nta gishya atuzanire atuzaniye byaba bigaragaje ubwo yiharira ikibuga cy'ibitekerezo aho ikinagura wenyine ntawe bahanganye kongo irasabira agatsiko ka fpr kagame ibihano nyuma ya raporo y'impuguke z'umuryango wawe ni yagaragaje neza ko agatsiko gafite ukuboko muri intambara yogoje kongo urugamba rurakomeje na nyuma y'uko abanyamerika basabye impande zose zihanganye guhagarika imirwano hakabaho gutabara abatishoboye gutabara abaturage bavanywe mu byabo n'intambara bashoboye n'agatsiko ka efuperi kagame muri france ibintu birakomeje kuba amayobera nyuma y'amatora y'abadepite aho furo popilere yaje ku mwanya wa mbere ikaba isaba ko bayiha umwanya wa prime minisitiri no gushyiraho guverinoma ibyo manwere Makoro adakozwa reka tubihange amaso amakuru yacu ku buryo burambuye tuyahereye mu rwanda aho abanyarwanda bahamagarirwa kujya kuzuza umuhango wo gutora naho amatora yarangiye kera kwiyemeza kwa paul kagame nta gice atuzaniye dore ko yabigaragaje ubwo yihariraga urubuga rw'ibitekerezo aho yikinaguraga mu kibuga wenyine nawe bahanganye icyagaragaye ni uko uhagarariye agatsiko ka efuperi kagame muri ayo matora yihariye urubuga wenyine nk'uko bigaragazwa na za media amaradiyo n'amateleviziyo ndetse na za shosho media igitangaje ni uko ari amashusho menshi ari amafoto atangaje gusa agaragara urubyiruko rw'ikinagura kagame yiyerekana ariko washaka mesaje ivuga imigabo n'imigambi imwe imbere mu myaka itanu ukayibura umuhanda uzubakwa ishuri ibitaro biteganywa kubakwa cyangwa se kuvugururwa kwegereza abaturage inzego za leta zibitaho ziba zibagire inama kwagura amasoko gutsura umubano mwiza n'abaturanyi dore ko bitwagurira amasoko biduha amahirwe yo kongera imibereho myiza ubuhahirane umutekano ubuzima bwiza ntabyo twigeze twumva mu kanwa kabo ubushomeri mu rubyiruko ireme ry'uburezi kwihaza mu biribwa ibikorwa biraje inshinga abanyarwanda twagombye kubumvana ntabyo twigeze twumva gusa twumvise ko twitegura urugamba rwo kurwana na kongo kandi ko imfashanyo cyangwa se amafaranga twahawe kugira ngo twakire bimukira twayaguze intwaro kugira ngo tubashe kwirinda ubwo yabivugaga ari nyamashiki kandi ibyo yatangaje byaje kwemezwa na raporo zitandukanye z'impuguke za oni aho zavuze ko agatsiko kohereje ibitwaro bikomeye abasirikari benshi kurwana muri congo aho aho bahunyora amategeko n'amateka agenga abantu ibintu ndetse n'ibihugu ibikorwa yiyemeje gukomeza nk'uko yabitangaje mu minsi ishize dore ko ariyo mpamvu tuvuga ko agatsiko gakwiye kuva ku butegetsi kuko nta cyiza karimo katuzanira u rwanda rwabaye ingingo yo kurwanirwaho mu manama mpuzamahanga muroni muri ini yoropeyeni ndetse no muri ini yafurikene aho abahagarariye kongo n'u rwanda baterana amagambo atagamije gutsimbakaza amajyambere ubukungu imibereho myiza y'abaturage mu karere ahubwo baregana batungana agatoki imbere yabarusahurira mu nduru kuri bo ni akaryo ko kugera ku ntumbero zabo ni nayo mpamvu batagira n'icyo babikoraho cyangwa se babivugaho ibikorwa by'abanyafurika bikwiye ku kubaka ubumwe butahiriza hamwe kandi bufite intumbero imwe yo kubaka no kugera ku neza nyayo ikenewe n'abanyafurika bifuza itifuzwa na ba rusangururamunduru twivuza ko umunyafurika wese yaharanira icyateza afurika imbere ariko ibikorwa bikorwa n'agatsiko fpr n'abambari bako muri congo bikwiye guhagarara bidatinze u rwanda rwabaye indiri yabicanyi abasahuzi gasoza anambara igihugu kiyogoza ibindi bihugu byo mu karere kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi ibihumbi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda kuva agatsiko kavutsa u rwanda n'abanyarwanda umudendezo biragaragara ko hamaze kwicwa miliyoni zenda cumi n'eshanu z'abantu izindi miliyoni zirindwi zigakurwa mu byabo ibihumbi bitabarika by'abagore n'abakobwa bagafatwa ku ngufu abana bakagirwa imfubyi banyamwigendaho bakabuzwa uburere bagahinduka abanyamwirwanaho none iyi bira y'imikorere y'agatsiko ka efuperi kagame mu rwanda no mu karere kuko idashimishije twemerewe gukomezanya nayo indi myaka itanu iri imbere byaba bikwiye ko duhaguruka tugashyira ubwenge ku gihe abanyarwanda abanyarwandakazi twitandukanya n'ikibi n'ugikora tumubwiza ukuri kandi tumwereka ko aho aho bitira amakosa akorwa ibitari byiza ibibogamira kugera ku neza y'abanyarwanda bose tukamubwiza ukuri ukuri guca mu ziko ni gushya kandi nibwira yuko nawe ubwo yavuga bata abanyarwanda mwese mwahindutse ifo bagana yari akenewe ahari yumvaga yuko akeneye inama zanyu ariko nibwira yuko atajya azumva kuko hari nyinshi tumubwira kandi zagira akamaro ariko igihe ni ikingiki ngo duhaguruke nk'umuntu umwe tumubwize ukuri guhindura politike guhindura imikorere guhindura imivugire imyumvire ko kwigira nkiyanduza cumu mu bantu mu karere ntabwo ari komporutoma nziza kongo irasabira agatsiko ka fpr kagame ibihano nyuma ya raporo z'impuguke za wunni igaragaza neza uruhare rw'agatsiko muri iyo ntambara iyogoje kongo nyuma y'ama raporo atandukanye y'impuguke za wunni amaze gusohoka kandi yemeza atsindagira uruhare rw'agatsiko fpr kagame avuga ko kohereje ibikoresho bikomeye kandi n'abasirikari kujya kurwana muri kongo bagera ku bihumbi bine aho bica abanyekongo bakabakura mu byabo bagasahura kongo so gufata abagore n'abakobwa ku ngufu bakabivuriza bakagira abana imfubyi n'ibindi bikorwa bya runyamaswa bakorera abaturage banze kubayoboka bataretse no kwicurubozo impunzi z'abanyarwanda ziba muri congo dore ko zirenga ibihumbi bine ibihumbi bibiri ibihumbi makumyabiri ibihumbi maganabiri na mirongo ine na bitanu bitagira ubyitaho aho aho bahindutse umuhigo w'agatsiko efuperi kagame abanyekungu bamaze kumenya no gusobanukirwa iyo raporo bariye karungu aho Premier minisitiri na madamu jeudite suminwa ituruka yifatiye mu gahanga u rwanda akarwamagana agahamagarira amahanga kurufatira ibyemezo bidatinze ntabwo ari we gusa kuko na minisitiri w'itumanaho akaba ari wa guverinoma nawe yabikomojeho avuga yuko iyo raporo ikwiye kuba ikimenyetso kigaragara kandi cyahirwaho kugira ngo u rwanda rufatirwe ibyemezo niba ngombwa rukaba rwagezwa n'imbere y'ubucamanza ariko nk'uko tumenyereye agatsiko karabihakana ahubwo kakavuga fdr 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 dore ko yabaye indirimbo mu kanwa kako urugamba rurakomeje mu burasirazuba bwa kongo na nyuma y'uko amerika isaba ko habaho umwanya wo gutabara abavanywe mu byabo n'abagira neza ikigaragara ni uko abayobozi ba kongo bakunze kumvira inama bahabwa n'ibindi bihugu hagendewe ku byo babwiwe nta bucukumbuzi bwimbitse bakoze ariko byagaragaye ko buri gihe reza amerika bivanga mu kibazo cya congo igihe cyose agatsiko fpr kagame mu mutaka wa emu beretowa aridi kamerewe nabi cyangwa se kagize icyo kageraho maze abanyamerika bagashakira uburyo bakomeza ibyo bikorwa ari nako bisunganya byimbitse ibintu bikwiye kwamaganwa n'abantu bose ntabwo twibaza niba kongo yagira icyo ifata yafata icyemezo none we kabwira abanyamerika ko bakagishyira mu bikorwa dukwiye gukura tukava mu miteto kuko bamutse ibihugu niba tubahagurutse ngo tubiyame nyine bazaguma kudukandagira icyo twabimenyesha ni uko imirwani ikomeje mu duce twa masisi na rucuru aho abajene rezisita na faridese bahanganye n'agatsiko Ka kari na kagame mu mutaka wa emuverite wa aridi efu ubu tuvugana rurambikanye muri za za musinga ku muhanda gashuga kare kare kandi biravugwa ko rifaridese n'abazarendo babashije kururiza mu gitere cyane cyagabwe na emu benitirwa mu duce twa mahoko itangaje n'uko raporo z'impuguke za ni zishinza uganda gufasha no gukorana hafi na emu benitirwa ariko amakuru dufite ni uko Kinshasa ikomeje guteza imbere ubufatanye mu rwego rwa gisirikari na uganda ibintu bikwiye gusobanuka neza dore ko abaturage barega ingabo za uganda kurwana ku ruhande rwa M23 RDF ari nako ibaha ibikoresho ndetse na logistike ntibizoroha na gato muri france ibintu bikomeje kuba amayobera nyuma y'amatora y'abadepite aho Pro Populaire yaje ku mwanya wa mbere ikaba isaba guhabwa umwanya wa prime minisitiri no gushyiraho guverinoma ibyo manuel macro perezida w'ubufaransa atarumva neza perezida emmanuel macro w'ubufaransa nyuma yo gutsindwa mu matora y'abadepite muri erope yavanye hite inteko ishinga amategeko y'ubufaransa hamagarira abafaransa kongera gutora indi nteko ishinga amategeko aho yaje ku mwanya wa kabiri nyuma ya furo popilere ibarizwamo jaride kemeransho abari kumwe na marie lope nibo baje ku mwanya wa gatatu ikigaragara nyuma y'ayo matora nta gishya nta gihinduka perezida emmanuel makuru w'u rwf yaricije keye asaba prime minisitiri we gukomeza imirimo nubwo yari yeguye ariko n'ubundi agomba guhinduka kuko prime minisitiri ava mu gice gifite abasirikare abadepite benshi ariko turibaza n'ibyari none twaba twarahurihiye ubusa ibyo ni ibyo abafaransa bibaza kuko ugomba kubishyira mu bikorwa yicerekeye abandi nabo bakaba bari gusaba ko yihuta kubishyira mu bikorwa ibyavuye mu matora tubitega amaso gusa byose bikorwa mu mahoro mu bwisanzure rwose si kimwe nk'iwacu mu rwanda aho ishyaka riri ku butegetsi riburizamo abandi amahirwe yo kugaragaza uko babyumva kandi uko babitekereza uko bazageza abanyarwanda ku byiza bifuza nakunze urugamba rw'ibitekerezo rukorwa na nkomyi nta muvundo mu bwisanzure bwa buri wese kandi bwuje kubahana aho buri wese avuga ati ineza y'ubufaransa n'abafaransa nzayirwanira gutya n'undi nawe ati ngewe nzakora gutya kugira ngo ngeze ukufaransa n'abafaransa ibyo bifuza byose ibintu bikwiye kutubera isomo nk'abanyarwanda umuryango wa seneride ubwiyunge Fereni uremerera abanyarwanda bose ko uzashyigikira igikorwa nk'ikingiki cyo gushyiraho urubuga rwo kwishyira ukizana mu bikorwa no mu bitekerezo urugamba rw'ibitekerezo aho ubishatse wese azakavuga ati nge ineza y'u rwanda n'abanyarwanda nzayiharanira gutya nundi nawe ati nge nzayirwanira gutya n'abandi bati gutya gutya na gutya maze abanyarwanda bakihitiramo mu bwisanzure nta kidodo nta guhutwaza maze bakabamara imaka bahitamo uba ubanejeje bakunzi bacu kandi banyarwandakazi banyarwanda igihe ni iki ngo twitabire urugamba rwo kwibohora agatsiko fpr kagame dore ko nta kiza katuzaniye gusa tubibutse ko kahindutse ikiza cyazi u rwanda ndetse n'abanyarwanda kitaretse akarere k'ibiyaga bigari dukwiye kurwanya twivuye inyuma kandi dukwiye gushakira umuti vuba turi hamwe n'abatuye akarere k'ibiyaga bigari tuboneyeho umwanya wo kubashimira mwe mwemwese mwabanye natwe muri iki kiganiro kandi dushimira n'abazatwumva mu minsi izaza nyuma y'iki kiganiro gusa amakuru yacu kuri rtv ubwiyunge ni akagaruka reka tubibutse ingingo twaganiriye abanyarwanda barahamagarirwa kuri iki cyumweru kujya kurangiza umuhango wo gutora naho amatora yararangiye kera dore ko uwiyemeza ubwo na paul kagame ntagishya atuzaniye yabigaragaje ubwo yihariraga urubuga rw'ibitekerezo aho yikinaguraga mu kibuga wenyine ntawe ubahanganye kongo irasabira agatsiko ka efuperi kagame ibihano nyuma ya raporo y'impuguke za oni yagaragaje neza uruhare rw'agatsiko mu ntambara yogoje kongo urugamba na nyuma y'uko abanyamerika basaba impande zihanganye guhagarika imirwano bagaha abagiraneza gutabara inzirakarengane bakuwe mu byabo n'intambara bacurujwe n'agatsiko ka efuperi kagame mu bufaransa ibintu bikomeje kuba amayobera nyuma y'amatora y'abadepite aho fulopo pirere yaje ku mwanya wa mbere ikaba isaba guhabwa umwanya wa prime minisitiri no gushyiraho guverinoma ibyo Manuel Makoro adakozwa tubifurije gukomeza kugira wikendi nziza ntamwe banyarwanda banyarwandakazi mugire igikorwa cyiza cyo gutora ingirakamaro